rw'amafaranga koranabuhanga mu guhindura ubukungu bw'isi. Uyu munsi tugiye gufatanya n'abasesenguzi natumiye kugira ngo twumve neza iby'iri faranga koranabuhanga se iby'amafaranga kuko ni menshi ari kugenda avugwa cyangwa se anavuka hirya no ku isi. Muri studio munyime nakire bwana Mike Karangwa, ni umusesenguzi akaba ari n'umunyamakuru, ariko se tumwe kandi na Jean Bosco Hakizimana, nawe twamutumiye nk'umusesenguzi ugiye kudufasha gusobanukirwa neza n'iby'amafaranga koranabuhanga. Tubaye ikaze bwana Jean Bosco. Murakoze cyane, turabashimiye. Nanjye nitwa Jean Bosco Hakizimana, nkaba nkunda gukoresha cyane ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga, cyane cyane mu bintu bijyanye n'amafaranga koranabuhanga. By'umwihariko nkaba mfite n'itsinda rinini mpagarariye hano mu Rwanda ry'abapiyoniya, abantu bakora mining, bijyanye n'ubucukuzi bw'amafaranga y'ikoranabuhanga, cyane cyane kuri Pi Network. Murakoze cyane. Ukaba uri umupiyoniya cyangwa se warigeze ku mininga Pi Network, cyangwa se ukaba waramininze ifaranga rindi ry'ikoranabuhanga, cyangwa ukaba warabyumvishe mu minsi yashize televiziyo y'igihugu Rwanda Television hari ikiganiro yakoze ivuga ku bijyanye na CBDC, Central Bank Digital Currency. Ibi ngibi bifitanye isano n'ifaranga ry'ikoranabuhanga rigezweho, ariko buriya biratandukanye. Iki kiganiro nicyo kije kubatandukanyiriza hagati ya CBDC hamwe na cryptocurrency. Abapiyoniya mwese ndabasuhuje. CBDC ubundi mu magambo arambuye bisobanura Central Bank Digital Currency. Central Bank Digital Currency bisobanuye ko nta muntu wigenga, ahubwo igendwa na leta. Bitandukanye na cryptocurrency aho ari decentralized. Iyo rero cryptocurrency ishobora gushingwa n'umuntu adashingiye kuri leta, cyangwa se uwo muntu adakora muri leta. Ni nako byagenze ubwo Satoshi Nakamoto mu 2009 yashingaga Bitcoin. Ikaba iri decentralized, ikaba nta hantu leta yemerewe kujya ngibe yafata amafaranga runaka ngiyagenera imishinga runaka, cyangwa ngikora amafaranga runaka agomba kuba ari mu gihugu, cyangwa ngigenera abaturage amafaranga runaka. Biratandukanye na cryptocurrency. Muri cryptocurrency ntago leta iza ngo cyangwa ngigena amafaranga, ahubwo umuntu n'ushobora kuza agakora umushinga we, agakora ifaranga rye, iryo faranga akariha agaciro, abantu bakaryoherezanya, abantu bagahaha, abantu bakayabika, leta itanabizi, itazi naho bijya naho bijya, iyo bijya niyo biva. CBDC nkuko nembaze kubivuga ni faranga rizaba ari ry'ikoranabuhanga, gusa rizaba rishingiye kuri leta. Ubundi mu busanzwe twari dusanzwe dufata amafaranga ari physical, amafaranga afatika. Ukaba wafata inote, ukaba wagenda ugahaha bifashishije inote cyangwa ibiceri. Ahangaha bizaba bitandukanye. Bisobanuye ko tugiye kwinjira muri system nshyashya aho uzajya ufata ifaranga nkuko ufata amafaranga kuyo kuri mobile money ukayohereza umuntu kandi utayakozeho, uwo muntu akayakira atayakozeho. Nuko nguko bizaba bimeze, gusa bizaba bitandukanye na mobile money. CBDC rero nayo izabikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga, aho abantu batazongera kuzajya bafata amafaranga mu ntoki bagenda bayerekanya, ahubwo bazakoresha amafaranga y'ikoranabuhanga nkuko nemaze kubivuga. Urugero ni nk'amayero, amadolari. Mu bantu bakoresha cryptocurrency murabizi ko aya mafaranga ni stable, nta mafaranga adahindagurika, atandukanye n'amafaranga ari unstable nka Bitcoin n'izindi cryptocurrency. Aya yo ni stable coin, ni amafaranga uzajya ukoresha cyangwa se ukaba wabika udafite ubwoba yuko azamanuka, cyangwa ngo ugire ibyizere yuko azazamuka. Ahangaha ni hamwe hazamo ngo speculation. Iyo amafaranga atari stable hagira icyo bita speculation. Amafaranga akaba yazamuka cyane cyangwa akaba yamanuka cyane, bigatuma nyiri kuyabika ashobora kunguka cyangwa gahomba. Nguko uko rero leta yatekereje uburyo yashyira amafaranga
ari stable ariko akaba ari amafaranga ya digital y'ikoranabuhanga. Bisobanuye ko tugiye kwinjira mu buryo bw'ikoranabuhanga aho tuzajya duhahisha, aho tuzajya tubika amafaranga, ariko ayo mafaranga tukayabika mu buryo bw'ikoranabuhanga. Gusa ahantu bitandukanye na cryptocurrency nuko cryptocurrency ubundi yarabika ariko leta ntimenye amafaranga ubitse, mu gihe CBDC rero ho leta n'ubundi zagumye imenye amafaranga mubitse, dore ko leta n'ubundi ari izaba ishinzwe iryo faranga. Muri cryptocurrency ubundi bifashisha system yita blockchain. Ni systeme nkuko banki nazo zigira systeme zayo zibikamo amakuru cyangwa ziyafasha kuba zahererekanya amafaranga, cyangwa zikaba zabika amafaranga runaka ariko zifashishije systeme yayo. Muri cryptocurrency rero dukoresha ibyo bita blockchain. Iyi ni systeme yubatse neza, ni systeme itapfa guhakinga n'undi muntu wese. Iyi blockchain igizwe n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Gusa kugira ngo wakire amafaranga muri cryptocurrency ho bigusaba kuba ufite icyo bita wallet, ni kofi nk'ibisanzwe. Iyi wallet igira ibyo bita private key cyangwa se public key. Izi ni key, ni imfunguzo. Izi mfunguzo zitandukanye nuko public key ushobora kuba wahereza umuntu adresse ngo ndi kuvuga ikofi akaba yaguhereza coin runaka, ngo ni faranga cyangwa ibiceri runaka. Mu gihe private key yo niyo kwitonderwa kuko ni ikofi yawe, ni yawe nyine, ni private. Uramutse uyihaye undi muntu yabasha kwinjira mu ikofi yawe, muri konti yawe akaba yayitwara. Ngaho cryptocurrency ishobora kugira risk mu gihe watakaje private key zawe. Bibutse nababwiye ko private key itandukanye na public, aho private key ariyo kwitondera. Mu gihe utaye izo private key zazigizwe n'amagambo arenga 12 cyangwa se hari hejuru yayo, bisobanuye ko iyo ugiye gukoresha private key ugomba kuzibika kure ku buryo nta n'umuntu uzimenya. Cryptocurrency rero ni uburyo bwiza kandi bufite iterambere rigiye ritandukanye. Nk'urugero Bitcoin yaje mu 2009 iri ku gaciro ka 0.03, ariko ubu ngubu Bitcoin igeze ku gaciro k'ibihumbi 90 by'idolari, miliyoni zirenga 100 z'amanyarwanda. Bisobanuye ko ni faranga, ni store of value, ribika agaciro kandi abariguze bakaba bizeye ko mu myaka iri imbere rizazamuka. Dore impamvu Bitcoin igira ibyo bita total supply. Buri faranga ryose risohotse ry'ikoranabuhanga rigira total supply. Ni umubare w'amafaranga runaka aba yarakozwe akaba ari mu bantu, ahubwo ayo mafaranga akagenda agira agaciro ariko yangano y'amafaranga itiyongera cyangwa igabanyuke. Nk'urugero Bitcoin yari ifite total supply, umubare w'amafaranga arenga miliyoni 20 za Bitcoin. Bisobanuye ko nubwo yaje iri ku gaciro ka 0.01 kugera 0.03 gutyo yaje kuzamuka, ariko ntabwo umubare w'amafaranga bakoze wakomeje kuzamuka, ahubwo hazamutse agaciro k'ayo mafaranga. Nguko uko cryptocurrency zaje, ngiyi imikorere yazo. Wamaze gusobanukirwa blockchain, ugasobanukirwa ibyo bita wallet, kugenda umenya n'ibindi bitandukanye. Muri cryptocurrency hazamo ibyo bita exchange, ni amasoko. Hari amasoko runaka agenda acuruza ayo mafaranga, nk'urugero nka Binance, nka OKX n'izindi. Izo ni wallet, ariko nizo ni exchange, ariko hari nizo bita wallet arizo nka Trust Wallet n'izindi MetaMask. Izo nizo abantu bagenda bakoresha. Ubwo rero bisobanuye ko cryptocurrency igizwe n'ibintu bigiye bitandukanye. Aho rero CBDC yo nari nababwiye ko izaba ikontororwa na government na central bank. Ubwo rero ku bantu mwibazaga ku itandukanirizo ryayo na cryptocurrency, ngira ngo ndari babwiye kuri CBDC iri controlled by central bank. Ikindi CBDC izaba ari stable, izaba ari coin zidahindagurika cyangwa amafaranga adahindagurika, mu gihe muri cryptocurrency bizaba bihindagurika n'undi nk'ibisanzwe. Murabizi ko muri cryptocurrency hari stable coins akaba na unstable coin. Stable coins ni za USD, ni za Euro, mu gihe ni stable coin harimo ama Bitcoin n'andi. Ngo bisobanuye ko n'abapioneer iri faranga muri kumininga naryo rizaba ritari stable
kuko niwaho ngo ntago rizaba ari ifaranga ry'ibihugu cyane, kuko ni ifaranga ryakozwe n'umuntu, bisobanuye ko naryo rishobora kutazaba stable kuko rizazamuka bitewe na community na total supply n'ibindi bitandukanye factors zishobora gutuma ifaranga rizamuka cyangwa se rikamanuka. Ubwo rero nagira ngo basobanure kuri ibyo bintu ubutaha nabwo tuzagenda tuvuga ibindi bitandukanye. Guys, mwibuke gukora subscribe, musharinga n'abandi bafite bamwe